Ouais, on va s'en aller. Ouais, on va s'en Yes, tu vas souza, tu me frisa, il est bien zan, tu vas conduire le TV Manat, tu vas croire comme il est, on va politique, la diplomatie, tu gardes ce mot à ces autres républicains, il y a une démocratie à Congo, à Hangan, et ma couille à la tune, et c'est un FRDC, Mirguano, Yakamejen, Hachin, qui tous en yéno, Kreboko, Jagenze Muri, Eneo, Mubiche, Biose, Giton, Satan, Mugorova, comme la subscribe à la notification, ou Yamatajira, Amakurumach, Nibura, Ningur, Imitango, Chigan, Chimichi, Chica. Ibyo rero turabibubahira kabisa kuva muri Amerika zya na Oceania, Afrika n'Uburayi. Jambo jambo mumeze mute ndi kumwe na bwana Sina makosa uraho. Meze neza rwose. Ubanza utameze neza ko morale numva ntayo. Aya morale rari cyane. Akaba ari bimwe twebwe inaha tuvuga mu Kinyarwanda ngo meze neza kandi umuntu avuye nko gushyingura uwe wagiye. Kama utise mumeze mute mwihangane. Urati twahe turaho tumeze neza. Oya morale irahari rwose morale irahari rwose ubona ko nta kibazo n'ikintu kimwe gihari ntacyo ubwo uri amahoro ni sawa cyane turahera ikinigi muri Masisi ndavuga ikinigi kajyana hano ruguru mu majyaruguru ikinigi ahabaye imirwano ikomeye hagati ya M23 na FARDC ni nuko byagenze kandi ahitwa Rwamwa ni muri Masisi aha naho habaye imirwano ikomeye hagati ya FARDC na M23 ari mbongoho nyuma iyo mirwano ikanganye cyane byarangiye M23 ihacakiye mu gihe ari mbongaho ni muri Rubero mu gihe ahitwa Mashango muri Rucuru harasiwe roko defense ebyiri za M23 zarashwe na FDLR naho zabukavu hariya ku kivuko cyangwa se ku cyambu cya Bukavu nyine bwo birumvikana ni muri kivu yepfo ubwato bwitwa Fascina
ubu bwafashwe n'inkongi y'umuriro ibintu bitera urujijo baravuze se ni igitero cya rokete cyabwituyeho ibyo turashaka kugira ngo tumenye ni biki bijya mbere muranyihanganira manze nsome ku mazi hanyuma ibindi bikurikireho tukomereze iminembwe muri Fizi kivu yepfo nyine birumvikana abaturage bakomeje guhungira hitwa Baraka barimo baratinya ibitero bishora kubibasira bigahungabanya umudendezo wabo bigabwe na FARDC kuri na koalisiyo yayo yose kuri twirwanaho ya Colonel Rukunda Michel aka Makanika ndetse na Kamasa ndakize mugunga muri Goma aho ngaho mu nkambi wa Zarendo ziri gukora majabu ziri gukora ibintu bidasobanutse aho ziri kwambura abaturage mu nkambi aho ngaho bikaviramo kwihagararaho kwabo hanyuma zikaba za wa Zarendo zo ngizo zikabakomeretsa abaturage rero hari abarimo baratabaza sinema kosa ayo makuru yose nciyemo mu mpfunyapfunyi wayumvise yesa makuru yose nayumvise uko rwose agiye yatugezeho mu mpfunyapfunyi ubona ko rwose nta na kimwe n'iki na kimwe navuga ko wagize usimbuka cyangwa se wasize ubona ko rwose arimo ko tugiye kuba tugeza ku bakunzi b'Igwi TV muri aya masaha mu by'ukuri hera ahangaha mugunga mu nkambi ahangaha rwose tubanze twirebere uko abaturage babayeho babanye na wazarindi zo ngizo ubundi tuite tujya mu mirwano yes angara muri Goma ubona ko rwose umwuka mubi cyangwa se umutekano mu cyukomeje kugenda ugaragara ahangaha rwose muri izi nkambi yaba ari inkambi ya mugunga yaba ari ahangaha rwose mu nkengero za Goma ubwo turavuga ahangaha za Rushagara tuvuge na za Rusayo ubona ko mu by'ukuri wazarendo zikomeje kugenda zikora ibikorwa bitari byiza naka na gatoya nyuma yuko rero ngo izi mpunzi ziranga muri izi nkambi nyuma yuko batangiye kujya bahabwa amafaranga nyuma yuko mbere bahabwaga ibyo kurya bakabona rero kubahereza ibyo kurya ngo bitari kugenda bikunda bakajya bagenda babahereza amafaranga nyuma yuko rero bari kugenda baha amafaranga izi wazarendo rwose ngo ziri kujya zigira gutya rwose zigashya Ruhinga mu masaha y'ijoro zikinjira muri ibi bivera by'impunzi bakabasha kuba bakwiba abaturage ndetse bakabaka amafaranga bafite babashije kuba bafashwa n'umushinga wa PAMU ubona ko rero ari ibintu bitari byiza nakana gatoya ubona ko waza rero ngo zikomeje kugenda navuga zigahisha abagenzi babo ndetse zigenda zigaragaza n'ibikorwa bitari byiza nakana gatoya nyuma yo kugenda bambura abaturage nyuma yuko rero ngo muri iri joro ryakeye ku munsi iri joro ryakeye rya none ubona ko rwose ngo bagize gutya binyira ahangaha rwose za mugunga babasha kuba bakwinjira mu mazi y'abaturage n'izi mpunzi babasha kubaka amafaranga barangije ngo ariko bamwe babasha no kuba babakomeretsa bitewe n'uko abaturage bamwe babashije kuba bahangana nabo bigatuma rero ngo hari harimo bitwaje ibyuma bakabasha kuba babakomeretsa ubu ngubu aho barwariye rwose mu bitaro byahariye rwose za Kishiro ubona ko rero abaturage mu by'ukuri ngo batigeze bishimira imyitwarire y'izi wazarendo niyo utibagiwe na FARDC igira gukikagizamo rwose ugasanga yitwikiye ijoro ikaza kugira ngo yibe aba baturage mu by'ukuri nabo twavuga ko batabaye mu buzima bwiza nakana gatoya dore ko ubuzima bw'ubuvunzi mu by'ukuri atari ubuzima twavuga ko bishimiye ku buryo ki aba bazarendo bagenda bakaba bajya kubaka n'utwo babashije kuba bahabwa dore nubwo bahabwa ayo mafaranga mu by'ukuri ntabwo aba ari amafaranga menshi cyane dore ko akubwira ko nibura nk'umutwe w'umuntu umwe ashobora kuba yabona wenda nibura nk'ibihumbi 20 by'amakongomani ubwo twabishyira mu manyarwanda bikaba nk'ibihumbi 10 by'amanyarwanda umve ko nayo aba ari amafaranga atatunga umuryango ariko ukumva ko noneho izo wazarendo nazo zivuga ati natwe amafaranga turakeneye bagira gutya rwose bagaca Ruhinga bakaba bagira gutya bagakora ibikorwa bigayitse babikorera abaturage babambura utu dufaranga baba bahawe mu buryo babo turahaye kugira ngo biteze imbere ndetse barebe n'ibyo uko babaho mu buzima bwabo bwa buri munsi Igoma rero ikaba ikomeje kugenda navuga igaragaramo umutekano muke mu by'ukuri bityo n'izi wazarendo zahawe intwaro mu buryo bwo kugira ngo bafashe FARDC guhangana n'uyu mutwe wa M23 ukomeje kugenda ubica bigacika by'umwihariko ahangaha mu burasirazuba bwa Congo sinzi rero ngo ni iki mu by'ukuri abashinzwe umutekano ahangaha baraza kugira ngo babe bari icyo bakosora kuko abaturage bavuga ati biramutse bikomeje gutya n'ubundi twazasubira iyo twaturutse dore ko M23 iriyo kandi ko twasubira n'ubundi M23 kiriyo ntacyo byaba bitandutse ibyo nko kwiyahura ubona ko rero abaturage mu by'ukuri bameze nk'ababuze epfo na ruguru kuko naho bahungiye ubona ko nta mutekano uhagije mu by'ukuri bafite ubona ko rero ari ibibazo bakomeje kugenda bahura nabyo muri rusange rero sinzi ngo ni iki mu by'ukuri
abasirikare ba FARDC bari buze gukora mu buryo bwo cyaha izo bazarendo kugira ngo nibura zizarekeraho ni mu gihe tukiranga ha muri Goma ahanga rwose twari twabutangarije abakunzi b'ubwo TV uko hari abazarendo n'ubundi bari basuranye mu ndetse na FARDC baza kubasana haza kuba hari umwana w'imyaka itatu wabashije kuba yaraswa uyu muzarendo rero wabashije kuba yarasuka yishakiye amasasu ndetse agahitana uyu mwana nawo abo bita militari polisi yamaze kuba yamuta mu mvuto bitewe n'uko yakurikiranwe ubu munsi mu gitondo akaba ariho yamaze kuba yafatwa aho yamaze kuba rwose afungwa ubona ko mu by'ukuri izo bazarendo nazo nyuma y'ibikorwa batangiye guhagurukirwa ubona ko sosiyete sivile yavuze ati rwose ibintu ntabwo ari byo kwihanganirwa nta nubwo twanabirebera kuko ari ibintu bigahitse ndetse biteye n'isoni izo bazarendo zikomeje kugenda zikora ubona ko rero muri iyi Goma mu by'ukuri ibintu ntabwo bimeze neza ni mu gihe abifite cyangwa se abafite amafaranga bo batangiye kuva muri uyu mujyi bitewe n'uko bakomeje kugenda babona yuko M23 ikomeje kugenda ibica bigacika mu nkengero z'uyu mujyi iyo utiye bagiye mu yandi materitwari agiye atandukanye turibuze kugenda tubabwira akomeje kugenda abera mu mirwano aho rero ubona rwose navuga b'inkwakuzi batangiye kuva muri uyu mujyi ukabona ko nanubu abakomeje kugenda bawusigaramo naba nyine imije impunzi zikomeje kugenda navuga ziri mu nkengero zawo ndetse nabo twavuga ko wenda badafite ubushobozi buremereye ariko ubona ko mu by'ukuri izi bazarendo noneho zikomeje kugenda zikora ibintu bigahitse ahangaha muri uyu mujyi wagomba by'umwihariko nahangaha mu nkengero zawo by'umwihariko kuko abaturage bagiye bahunga mu bice bigiye bitandukanye bava za Mashishi abandi bava za Rucura abandi bava za Nyiragongo bakaza guhurira muri iyi nkengero y'umujyi wa Goma naho ugasanga mu by'ukuri naho nta mutekano bari kuhabonera bitewe n'izi bazarendo zikomeje kugenda zibibasira umunsi ku munsi. Generali Peter Nshimwami Nkuba naherukaga abaha amahugurwa babwira ko hagomba kubahirizwa uburenganzira bwa muntu ndetse naherutse ababwira ati abazarendo nyabo bagomba gufata intwaro bakerekeza kuri front line naho abafowazarendo warabyumvise abafowazarendo ko nabo babaho bagafatwa bakajyanwa imbere y'ubutabera bwa gisirikare cyangwa se bwa gisivili ibyo byose ntabwo byigeze bikorwa muri uwo mujyi yes ibyo byose byarabaye hakozwe icyo bita operation sasisha muji ariko ko nanyine aya maoperation nta kiremereye cyane ageze akora kuko bavugaga ko bagiye guhera nyine aba bafowazarendo cyangwa se abazarendo ba nta kigenda kugira ngo barebe nyine ko bagenda baburizamo ibikorwa bibi bagenda bakora umunsi ku munsi ariko ugasanga nyine yego ayo maoperation arakorwa ariko ugasanga n'urwo murakorwa bite no kugira ngo ahangaha mu nkengero za Goma tubwira abakunzi bacu ko kugira ngo umuzarendo agere ahangaha muri Centreville ya Goma ntabwo yahakandagira bitewe n'uburinzi cyangwa se navuga ko FARDC iba igenda ihakontorora umunsi ku munsi ariko wajya mu nkengero nyine aho abazarendo bari ugasanga nyine ho niba abantu nyine ubona ko bigenga badafite uwabavuguruza mu bya imyanzuro yabo cyangwa se mu bikorwa byabo bibi ubona ko by'ukuri nubwo bavuze ko bagomba kubaha amahugurwa ndetse bakabahereza wenda n'imirongo ngenderwaho ariko ubona ko ntacyo byigeze bitanga kugeza na n'isaha abaturage bakomeje kugenda babirenganiramo muri rusange kabisa. Urakoze cyane. Reka rero duhite twerekeza ku mirongo y'urugamba duhere ikinigi muri Masisi ubwo ibindi bice tuzagera tubigeramo twe duhere yangwaho muri aho karengane k'abaturage kuko n'ubundi aya makuru nta kindi bagamije ni ugutuma abaturage byose finali bagira imibereho myiza. None ku rugamba aho ngaho kinigi habaye imirwano ikomeye cyane hagati ya M23 ndetse na FARDC urwo rugamba warura konta abantu wababwira muri make ido n'iduko rwatangiye n'uko rwasoje ni urugamba rwatangiye amasaha ari saa 11 z'igitondo cya kare rwose ariko rwatangijwe n'uruhande rwa FARDC ndetse n'abambari babo tuvuga abazarendo abarundi ndetse na FDL zirimo nka biriya bice aho baje rwose baturutse aho bita rwose za Kanyo bazamuka aho bita Kinigi bambuka aho bita Kibabi bari bamaze kugera mu nkengero za Rubaya dore ko hari hasigaye ibirometero bibiri kugira ngo bagere kuri centre ya Rubaya ibintu rero byaje kuba bibi dore ko noneho bari baje ari ibitero simusiga bitewe n'uko burya zibazarendo ndetse n'iza FARDC ahangaha ntaho nta bitero byari biremereye bari bagabaga nk'uko bari bagabye ikisha munsi ubundi uko twari dusanzwe tubazi barazaga bakajya mu misozi ikikije Rubaya bakarasa mu kirere cya M23 irimo ariko ntibabashe kuba badivasinga ngo binjire noneho barwane ku mugaragaro muri iki gitondo rero niho baje navuga ko bari basa nk'aho bareka rungu ubona ko bari benshi ndetse bafite imbunda ziremereye cyane dore ko rwose ntituvuga ko bakoresheje n'imbunda ziremereye ndetse n'izirekura amabombe zari zirimo barekura n'amabombe
ubona ko rero bari baje ari benshi cyane baturutse rwose angaza kaniro baraza binjira kimigi bava kimigi binjira kibabi gusa bari bamaze gusa nkaho bayegera neza cyane kuko bayirebaga kuko amasasu bayoherezaga akagwa mu nkengero za centre ya Rubaya okero urugamba rwaje kuba imberenge rimwe ngo rwaje kuba imberenge dore ko M23 nabo bahise bikora rwose barakumanukira baza guhurira ni FRDC ndetse n'abambari bayo ahanga rwose muri kibabi yego ahanga akaba ariho baje kurwanira ivumbi ratumuka rwose dore ko bashije kuba barwana ku rwego rwo hejuru ubona ko rwose imbuga ziremereye ndetse n'ihaza ziri gukoreshwa muri ibi bice bitewe no kubonaga M23 idashaka kuba yatakaza i Rubaya ariko ukabona ko no ku ruhande rwa FARDC banyotewe cyane no kugira ngo bigarure iyi centre mu by'ukuri ikomeje kugenda igaragaramo uyu mutwe wa M23 baje gukora ibishoboka byose rero dore ko bari basa nk'aho bagabye ibitero mu buryo bubiri bamwe bari baturutse ahanga rwose navuga basohokanye ahanga za kibabi ariko abandi bajya gusohokana aho bita Bufaransa bagiraga ngo bamanuke aho bita Zabihambwe baturutse za Rukopfo kugira ngo bagiraga ngo barebe ko M23 nibura bafatira Bihambwe na Rubaya isaha imwe cyangwa se umwanya umwe yego nubwo bitabashije kuba byaba navuga ko mu migambi bashije kuba bategura itabashije kuba yagezweho dore ko M23 abashije kuba yabasubiza inyuma ariko nako rwose ibaza abantu batangiye saa 11 ariko M23 byarinze bigera hafi saa 3 ariho rwose imaze kugera ahanga rwose navuga Kinigi dore ko ivuye imaze gukuramo Kinigi noneho ubona ko FARDC ndetse n'abambari bayo bavuye ahanga za Bufaransa basubiye inyuma za Rukopfo abandi bavuye Kinigi bamaze gusubira za Kaniro ubona ko hari imirwano ikomeye cyane ndetse ubona ko rwose FARDC yari yaje ifite gahunda iremereye cyane yo kugira ngo babe bagira icyo bakora rwose kuri uyu munsi wa none nubwo bitabashije kuba byakunda M23 rero bakaba abaturage bari bari hariya bavuze ati icyaba cyiza ni uko FARDC ibintu yabikora mu nzira ikubita M23 ikava mu nzira cyangwa se M23 nayo igakubita FARDC nayo ikava mu nzira bakareka kuba murungabanga budore yuko rimwe na rimwe FARDC iraza ikagaba ibitero M23 ikabasubiza inyuma ejo kumva ngo bongeye kumva ngo kumva ngo se n'ibyo bibereyemo ugasanga abaturage rimwe na rimwe nyine bari kugenda bahatakariza ubuzima ndetse n'ibyabo bikagenda bihangirikira umunsi ku munsi none aha Kinigi ngiyi byarangiye nta gice na kimwe cy'abahanganye kiyigaruriye ubwo iri mu maboko yande yose Kinigi byarangiye mu masaha y'isaha 3 yari M23 yamaze kuyigarurira ibi yamaze gusubiza nyine FARDC ndetse n'abambari bayo inyuma dore ko bari barenze Kinigi bari bamaze kwinjira aho bita navuga kibabi kuko barenze Kinigi ariko M23 nyuma y'uko bakuye muri kibabi ikabasubiza inyuma yabakuye no muri Kinigi ibasubiza inyuma ibasubiza aho bita za Kaniro birangira rero iyi kintu gi rwose mu masaha ya saa 3 za mu gitondo yari yamaze kuba umwoko ya M23 tubwira abakunzi b'Igwe TV ko iyi Kinigi yari imaze iminsi ikontororwa na FARDC ndetse n'abazarendo kugeza ubu ngubu rero amakuru agenda tugeraho ni uko rwose abasirikare ba M23 bigaruriye iyi Kinigi ndetse n'aha ngaha za Bufaransa nyine nabo bitazarukupfa ubona ko utu duce twose bamaze kutwigarurira ubona ko rero bisaba ko FARDC nayo ishaka imbaraga nyinshi cyane kugira ngo rero niba ko yasubiza M23 inyuma nubwo ubona nyine ko bigoye cyane ubona ko M23 nayo hariya ngo yamaze gushyirayo mu by'ukuri imbaraga nyinshi cyane yaba ari imbunda yaba ari abasirikare ubona ko mu by'ukuri ngo gutakaza hariya bizagorana cyane bitewe n'uko yahiteguye ku buryo bukomeye bitewe n'uko ziko imbaraga za FARDC nazo murya ari nyinshi cyane ubona ko abantu benshi bavugaga ati biragoye cyane imbaraga nyinshi ziri muri Rubero imbaraga nyinshi muri Barekare hatubona muri Masisi nta mbaraga nyinshi FARDC yashyizeyo ariko tubabwire mu by'ukuri ko FARDC naho yahashyize imbaraga ntabwo yigeze ihasuzugura ubona ko ariyo mpamvu na M23 itaragera za Masisi zone si uko rwose navuga ko urugamba rworoshye ahubwo ni uko FARDC nayo hariya yamaze kuhashyira navuga ibirindiro bikomeye ubona ko rwose ariyo mpamvu ibintu bikomeje kugenda biba bibi ahangaha muri Masisi nk'uko rero ko byari bimeze ubu ngubu abasirikare ba FARDC bakaba bari ahangaha za Kaniro abandi bari za Bugabo ubona ko tutazi ngo niki kiri buze gukurikiraho ese FARDC irongera kuba yagaba ibitero biremere kugira ngo irebe ko noneho yakongera kuba yasunika bigakunda ese M23 nyuma y'uko yamaze ku
kwigarura ikinigi iraza kongera aho zakaniro ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye ibi byose no kubyitega ariko ubona ko mu byukuri yaba ari hari aho bita muri ndasanga uteme ndetse no mu Bufaransa naharaza rukupfo no mu tode duce tujye dutandukanye ubona ko 23 yamaze kuba ikigarurira aho isigaje no kuba yamanuka rwose ahanga zakaniro ikomerezaho nanga zabugabo iyo boyerekerana za mahanga niramuka wenda ibigizemo umwete cyangwa se ibifite muri gahunda zacu zayo hari ahantu bavuze ngo niba ari ndasa nkugire gute muri ndasa nguteme ndasa nguteme iryo zina ni ry'isantere se ya iri zina ni rya protansiyo y'iprotansiyo navuga yuko yari protansiyo y'umuntu ku giti cye noneho aza kuko abaturage barasanzwe bayihinga aza kwitanga ku borozi noneho ba borozi bazana mw'inka inka zigenda zangiriza imyaka y'abaturage kuko bari baranze kuvamo abo baturage noneho bisa nk'aho babakuramo ku ngufu bakoresheje amasasu bakoresha amasasu noneho aba borozi bagakoresha imbunda abaturage bagakoresha imihoro bavuga ati nimuturasa natwe turabatemba bahita rero muri ndasa ngutembe aborozi imbunda bazikuye hehe aborozi nyine muri Kongo iki gihugu cyukareka ko cyamaze gupfapfana umuntu afite amafaranga rwose gutunga imbunda ababyemerewe ubona ko rwose umukire kugenda agafata ku bushyo bwe bw'inka agashyiramo abantu bazajya bazirinda bafite imbunda aba ari ibintu byemewe ndetse agenda agasorera n'uburenganzira ugasanga nyine biremewe cyane ahangaha muri Kongo ubona ko nyine iki gihugu cyamaze gupfapfana bitewe n'uko nyine abakiyobora nabo hari inshingano zimwe na zimwe batagiye buzuza muri rusange babaye ndasa nguteme nuvuga ngo nabo bahinzi baramutse babonye imbunda bahita bayigura bagahita barasana na borozi yes na bahinzi rwose ni ubuvuga ngo baramutse bazifite nabo bashobora kuba bahangana nabo bagasanga naho ivumbi ryatumutse hanyuma ikaba ibaye imitwe ibiri ihanganye naho n'indi mitwe ivutse iri guhangana kumva borozi n'abahinzi nabo ahangaha rwashyigitse mbere yuko tujya rwanwa rwamwa wanyemereye nkongera nkaguhamagara kuri ya nimero yindi ko ndi kumva ijwi hano ritameze neza cyane oya nta kibazo rwose brash iriya nimero yindi hari ukuntu iduha amajwi meza ndumva bidasomeka bidasobanutse fresh reka tugerageze iyi ngiyi hano turebe uko biza kuba bimeze mu bijyanye n'amajwi kuri sina makosa wa hariya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uranyumva na hano ndemanda kumva neza asante reka rero tuyite tunyarukira rwanwa rwamwa cyangwa se muri Masisi nanone hafa aho naho ni memushoze ni imirwano yabyukiye ku muryango hagati ya 23 ni FARDC aho ho wasobanuriye ute nifanga rero ni naho ni muri Masisi ariko by'umwihariko muri groupe ma ya Bashari yego naho ni chefe ya Bashari ariko ikaba gupe mamukoto nabona ko rwose imirwano naho yongeye kuba yabyuka guhera naho mu masaha y'igitondo ahazarwamwa naho rwose ni hafi rwose na hariya za Nyange ni hariya hafi yaho bita rwose navuga za Cyogera n'utundi duce tugiye dutandukanye naho bita rwose Goriba utwo ni uduce twose twegereye aho ibintu byari biri kubera nyuma yo kubosa ngo FARDC ndetse n'abazalendo ahangaha bashatse kuba baza ahangaha mu nkengero z'ibice ya 23 irimo ngo bashaka gutwara inka zari zihari z'abaturage ibintu rero ya 23 yaje kumenya ngo ibasha kuba yagira gutya ibasha kuba yabakurikira dore ko inka zo bari bamaze kuzitwara zigera muri 21 inka rero bamaze kuzigeza ahazarwamwa bari bazikuye rwose ahangaha uzavuga zagoriba ya 23 iza kubakurikirana rero byatumye rwose izibaza ndetse n'izi FARDC zireka iby'inka rwose aho zishyigika urugamba zihangana na 23 aho rero babashe kuba barwana ivumbi ratumuka dore ko barwanye rwose karahava dore ko nabo babashije kuba bashyigika hafi amasaha 4 bari kurwana ahangaha muri za rwamwa ubona ko ibintu byari byamaze kuba ibindi mu by'ukuri ubona ko urugamba rukomeje kugenda rufata indi sura mu bice byose mu bigiye bitandukanye ahangaha aho he 23 iri navuga ko itorohewe nimvuga ko itorohewe mu by'ukuri ni nyuma y'uko FARDC iri kwigabaho ibitero umunsi ku munsi kugira ngo barebe yuko basubizwa inyuma ni mu gihe FARDC ubundi mu minsi iri imbere twagendaga twumva amatangazo bavuga ati ntabwo baremererwa kuba barasa igihe bazemererwa kurasa rwose ni 23 zishaka kandi zibura izo
bazana ndere naho bakabarwanya ahangara gose zaguriba ndetse nahangara zarwamwa aho gusa bashije kubahana komereke buramwe abaturage benshi cyane duruko abaturage bagera mu 10 bashije kuba bakomereka babasha kuba bajyanwa ku bitaro bikuru bya Mweso ubu ngubu akaba bari kuvurirwa ubona ko rero ni imirwano nayo twavuga ko yari isa nkaho yafashe indi sura dore ko nubwo M23 nabira bice rwose tuvuga ngo FRDC ntago ari benshi cyane ubusanga nyine majority cyangwa se abenshi ari abazarendo ariko ugasanga bari abazarendo nabo bari muriya abenshi nabo barakoze igisirikare noneho bakaba ha demode cyangwa se bakaritaringa muri FRDC none bagera iri basubizwa mu buzima busanzwe habaramutse nk'ikipe habaramutse habaye nk'ibi bintu bituma nyine ahongera kuba imirwano ugasanga basubiye mu yindi mitwe itwaje intwari igiye itandukanye harimo za pariko harimo za nyatura harimo n'iza mayimayi ugasanga nyine bongeye kwijandika muri mitwe kandi nyamara bararitayarinze muri FRDC ibirayi ugasanga nabyo bitumye rwose urugamba rukomeye ugasanga rwose abazarendo bari muri ya benshi ubusanga ari abademode nyine baritarinze ubusanga bagenda barwana harimo nk'abanyine ba koloneli zabayo abo bararitarinze baritaragi rwose muri FARDC ubona nyine ko ari bakomeje navuga ko no kugenda bagora M23 bice aho rero urugamba naho rwari rwamaze gufata indi ntera bo babashije kuba bahangana rwose navuga akarahava ariko nabyo binarangira rwose navuga yaba ari irwamwa M23 ibashije kuba yayigarurira nubwo yari isanzwemo ariko ikaba itagenda ikontura cyangwa se ifite n'ibihindiro dore ko irayikontura avuga ibirindiro byayo ntabwo ariho biri ibirindiro byaje gutuma rwose FRDC nayo yifatirana rwose ibasha kuba yahangana nayo bararasana ku rwego rukomeye cyane no gusanga abaturage bo babashije kuba baba aba victime b'imirwano dore ko aribo babashije kuba benshi babigenderamo dore ko harimo n'ababashije kuba bakwitaba imana bitewe n'imirwano dore ko ari n'imirwano yaba itunguranye n'ifite ubugambi yaba itunguranye yego ni imirwano itari yitezwe yaba ari M23 ntabwo yari byiteze yaba ari na wazarendo ndetse na FARDC ntabwo bari babyiteze dore ko bose bari bazi yuko rwose ari sawa nyuma y'uko M23 yagiye kugarura izi nka n'izi wazarendo zikavuga ati natwe ntabwo twaba twagenda gutyo gusa bagahita babihindura imitutu bakabasha kuba barasa kuri M23 M23 rero nayo ikaba ishobora kuba yahangana nabo muri rusange ibi rero akaba ibyo byatumye rero haba imirwano ikomeye cyane ahangaha zarwamwa nubwo byanarangiye FARDC ndetse n'abazarendo bamanutse bakagera za Kinyana dore ko rwose ariho navuga ko bafite ibirindiro cyangwa se ariho navuga igikuta zabo ziri nubwo M23 babigize igeze gutyo ikanyuza niko abasanga bagahita bambuka hakurya za Gise ariko ubusanga nyine ariho baba ubuzima bwabo bwa buri munsi ibi rero byaje gutuma rwose mu by'ukuri abaturage benshi cyane bagenda bagaya ibi bintu bavuga ati rwose ntabwo ibintu byari bikwiriye ntabwo byari bikwiriye kuba bya abasirikare bajya barwanira mu giturage dore kuko aba navuga abo basirikare babashije kuba barasa abaturage ni uko abaturage bari kwirukanka bitewe n'uko nyine urugamba rwabereye mu mazu rubera aho bari nyuma y'uko bari kujya birukanka bakajya bagenda bahura n'aya masasu bigatuma bamwe bagenda rero bahahurira n'ibibazo ibi rero bikaba byatumye rero sosiyete sivili hariya igenda yamagana ibi bintu ivuga ati rwose ntabwo byari bikwiriye byari bisabwa yuko leta kinshasa igira icyo ikora kugira ngo imirwano irangire dore ko ikomeje kugenda ihitana abakongomani batari bake bikaba byatumye rero abaturage batangira kwivovotera yaba ari bazarendo yaba ari na M23 bavuga yuko ibi bintu atari byiza atari rwose atari ibintu byo kwishimira bityo nuko abaturage aribo bakomeje kugenda bahaburira ubuzima umunsi ku munsi umunsi ku munsi tuve aho ngaho ntabwo tuhatinda tunyarukire ari mbongo aho naho ni imirwano ariko aka gace ngo kahise kigarurirwa nyuma y'imirwano ikomeye cyane ahangaho nituvuga iby'imirwano ho n'ibindi bindi dore ko rwose ari mbongo deja amaze kuba tombe ku ruhande rwa M23 nyuma y'imirwano imaze iminsi rwose tugenda tuyibabwira tukavuga yuko rwose nta kintu n'iki na kimwe kigeze gicika abakunzi b'igutije bitewe no guhera muri za matembe guhera za katwa guhera za kikuvu ukajya za kase ukajya za arimbongo ibi byose twagiye tuyibagezaho tubabwira uburyo situwasiyo imeze tubabwira uburyo urugamba ruri kugenda rutegurwa tubabwira uburyo barwanye tubabwira uburyo M23 ahiye tubabwira uburyo FARDC iri kubyitwaramo
kumasaha mu gitondo rero rwose naho imvugo yabaye kimomo ivuga yuko Arimbongo amaze kuba yava navuga rwose mu nzira cyangwa se imaze gufatwa na M23 nyuma y'imirwano yari ikomeye cyane iremereye cyane dore ko rwose ahangaha M23 yari imaze igihe rwose navuga iya Arimbongo ikeneye cyane dore ko iya Arimbongo bakubwira ko harimo na defense ya FRDC ikomeye cyane ndetse yabagamo n'imbunda ziremereye cyane zahasaga mu ntera ndende yari mbongo rero ngo ikaba yafashwe nyuma yuko FRDC yongeye kuba yagaba ibitero kuri M23 ahangaha aho bita Katwe bikarangira M23 mu by'ukuri igakubise ikabasubiza inyuma ndetse ikanagera ahangaza ari mbongo aho bari basanzwe bafite irindiro aho byatumye rero ngo FRDC bagengura izi ntwaro zabo ndetse n'abasirikare babasha kuba bahungira ahangaha rwose muri Rubero ku zone aho byatumye naho bita Hutwe aho bita Hutwe M23 naho ngo ikaba yamaze no kuhakoresha rwose inama ikoresha abaturage ariko ngo ukaba usanga nubwo bakoresheje inama ahangaha Matembe ahangaha za Katwe ahangaha rwose za Kikubo ndetse n'ahangaha za navuga za Arimbongo abaturage benshi cyane bahunze bari kwerekera Kaina ndetse na Kanyabayonga n'ibuti bagiye na Kirumba hari yo kuherekera bikaba nyine baheretse bagira ngo barebe yuko imirwano nyuma yuko yaho wenda yaba itwekereye basubire bakareba uburyo bari buze kuba basubira mu mago yabo ariko mu by'ukuri ubona ko hari imirwano iremereye cyane dore ko rwose ibi urufaya rw'amasasu rwari rwinshi cyane ariko mu by'ukuri sinzi ngo ni FRDC iri kuzira mu by'ukuri ubona ko aho iri kuba irwana hose nta gace n'akanamukamwe iri kwaka M23 nta hantu na hamwe uri gusubiza M23 inyuma ikavuga ati ese FRDC koko n'ubushobozi buke bafite FRDC ni ukwanga guhangana na M23 uko bose babona ko ari abakongomani bakomeje kugenda bahangana nabo bakavuga ati sinzi ngo ni iki mu by'ukuri FRDC iri kuba yazira kuko mu by'ukuri bari bafite gahunda y'uko bagomba kuba bamanuka bagafata Matembe bagakuramo Katwe bagakuramo Kikuvu bagakuramo aha Kirumba bakamanuka Kaina bagafata Kanyabayonga bari gukomeza ariko mu by'ukuri uburyo bari kubiteguramo ntabwo biri kuba byabahira ntabwo biri kubagendekera neza bitewe n'uko M23 iba gusanga rwose yabiteguye ndetse ubwo basanga batakaje n'aho bari bafite dore kuko nk'aha Arimbongo rwose bakubwira ko ni hafi cyane bura hari nagiye mbona ibinyamakuru byinshi bigiye bivuga ati ngo FRDC yatakaje kase ngo ni akantu k'agasantere gatoya yego ni abantu batahazi kase ni isantere nini cyane ni nka kimwe cya kabiri cy'umujyi wa Goma kuko urebye nko iyo winjiye muri teritwari ya Rubero ni ahantu rwose navuga hari higanjemo abo mu bwoko bwa Kongomani bo mu bwoko bw'abandandi bafite amafaranga hano mu by'ukuri bafite amasantere ahangaha ukora ibirometero ukora metero 500 ukabugeze muri mu santere ntabwo ari nka teritwari ya Barikare navuga yiganjemo amashyamba teritwari ya Rubero ni teritwari ituwe usigaye wenda za bene nizo ziri mu mashyamba ariko Rubero mu by'ukuri iratuwe ku buryo itakora metero 500 itageze mu santere kuko yaba ari ikase ni santere yaba ari Kirumba ni santere yaba ari Kaina nuko yaba ari Kanyabayonga nuko yaba ari Katwe yaba arangaza za Kalonge ubona ko rwose ni ahantu hari amasantere tutana twavuga ko ari manini yego nagiye mbona ko abantu bayitiranya ati kase 23 yari yafashe ku munsi wejo ati ni akantu k'agasantere gatoya ariko mu by'ukuri kase ni santere nini cyane ubona ko rwose abakunzi b'igu TV bamenya ko 23 mu by'ukuri hariya ikomeje kugenda navuga ikaze umurego nubwo tutari kumenya ibyo FRDC iri kugenda izira mu by'ukuri ku mirongo y'urugamba ubona ko iri kugenda ikubitwa umunsi ku munsi nyamara ari abasirikare b'igihugu ari abasirikare bafite buri kimwe cyose barahembwa babona umushahara babona ibikoresho babona buri kimwe cyose ariko bigeze ku rugamba ugasanga mu by'ukuri byahinduye isura ubona ko M23 mu by'ukuri iyi Rubero nayo irayigeretse dore yuko mu minsi mike dushobora kuza turi kuvuga ngo Rubero zone nayo ishobora kuba yabaye tombe M23 yabashije kuba yayigarurira bitewe n'iki bitewe n'umuvuduko M23 iri kugenda irwanaho aho nabonye rero umuvugizi mu bya gisirikare bwa ndavuga ni Lieutenant Colonel Wingoma aho nawe babashije kuba bamubaza mu bijyanye n'imirwano yabashije kuba muri yakwica agahenge navuga babashije kuba bahabwa kugira ngo barebe yuko intambara ikomeje kugenda ihanganisha leta ya Kinshasa ndetse na M23 yarangira avuga ko rwose we ibyo bakora babikora kugira ngo bakomeze kugenda birwanaho kuko ngo ari FRDC yabashije kuba yabagabaho ibitero nabo bakavuga ko batazabigabwaho ngo babashije
babashe kuba bakwicara cyangwa se ngo batuze ahubwo bazakomeza kugenda bahangana nabyo umunsi ku munsi aho rero bagiye banamuza kese none by'agahenge ubona kari kugenda kavuba atese ibyo ubona rwose ubona navuga bagenda bavuga ko mugomba kuba aka gahenge mwagashyiraho kugira ngo u Rwanda ndetse na Congo bashyire hamwe imbaraga zo kuba bahiga FDLTC urabibona ute avuga ati ibyo ntabwo bitureba rwose ati ibyo by'u Rwanda na Congo ibyo ntabwo bitureba twe turi abakongomani ntabwo turi abanyarwanda kandi ibyo duharanira ni uburenganzira bwacu nk'abakongomani by'u Rwanda rero mutubwira ntabwo twebwe tubirimo n'aka na gatoya ubona ko rero mu by'ukuri uru rugamba rushobora kuba rwafata indi ntera mu gihe aka gahenge kashobora kuba kamaze kuba kabajyore cyangwa se kaba kishwe ubona ko yaba ari M23 ubona ko kaga gahenge itari kukumva yaba ari na FARDC yo kugaba ibitero ubona ko ako gahenge nako itabasha kuba yakumva ubona ko rero ibintu bikomeje kugenda biba bibi ahangaha muri ubu burasirazuba bwa Congo ubu rero bikaba byarangiye rwose yaba ari aha katwe aho bita navuga aha za Kikuvu ahangaha za Matembe ndetse n'ahangaha za Arimbongo n'utundi duce tujye dutandukanye harimo na za Karonge ari bice M23 yamaze kuba yigarurira sinzi ngo ni iki cyakurikiraho aho bamwe bamaze kuvuga ati ishobora kuba yakurikizaho aho bita kamandi lac yabwo ni hari akamandi koporo bavuga ati rwose M23 rebye umuvuduko iriho na FARDC nayo irayisaba ubushishozi ndetse n'imbaraga zidasanzwe kugira ngo irebe ko yaburizamo rwose ibi bitero bikomeje kugenda navuga bigenda bifata indi ntera nyuma y'uko M23 nayo iticaye naka na gatoya urakoze cyane dunyarukire imashango muri Rucuru harasiwe roko defense ebyiri ese zo ziba zifite imbunda ubwo nizo ku ruhande rwa 23 zarashwe nabande kugeza ubu ngubu ibintu bimeze bite yes ni roko defense ebyiri za M23 zarashwe n'inyeshyamba za FDR ziri hano rwose za mashango nyuma y'uko M23 yagize gutya rwose ishyiramo operation yo kubahiga ariko nabo rwose ubona ko bamaze kwivanga n'abaturage ubona ko babaye abaturage basigaye birirwa mu mirimo bari guhinga za mashango no mu bindi bice bigiye bitandukanye yewe ubona ko rwose ubona ko nta kiremereye mu by'ukuri n'ubwo bavuga ngo ari kubahiga ariko kubabona bizagorana cyane nyuma y'uko rero ahangaha rwose navuga uko defense za M23 mu bari baturutse rwose ahangaha navuga za kabizo bamanuka za mashango rwose ngo bari no gutembera dore ko bari basanzwe ari abamuriya babashije kuba baraswa rero ngo na FDL ziri muri ya rwose zamaze kuba zivanga n'abaturage aho izi FDL zamaze gutwara n'imbunda zabo uko ari ebyiri bintu byatumye ngo M23 naho iyi mashango itangira yitegura uburyo igomba kugiramo igatangira gukora icyo bita kuvesa cyangwa se gusaka ireba amazu y'abaturage arimo imbunda dore ko gusanga rwose imbunda ziri mu baturage noneho umusirikare wa M23 cyangwa se aba baroko defense baba bari gutambuka nko mu giturage ugasanga ararashwe ariko ntube wamenya uwamurashe ariko bakavuga ko rwose iyi mashango ndetse n'ahangaha rwose navuga muri ibi bice bigiye bitandukanye bikikije za mashango ye ukashyiraho na za Gatsiro Gatsiro ari uduce navuga turangwamo FDL cyane zamaze kuba ziba abaturage nyuma y'uko hari abakubiswe bagacibwa intege batakibarizwa mu madefense cyangwa se babe bagira aho babarizwa runaka ahubwo bagiye mu giturage bakaba abaturage bakavuga ati rero nyuma y'uko babaye abaturage bareba umuntu uri gutembera ukorana na M23 cyangwa se umusirikare wabo ugasanga ararashwe mu buryo bw'amaherere budasobanutse ariyo mpamvu ubona ko rero abasirikare nabo bariyamye bavuga ati nyaboneka ntimukajye mupfa kugenda uko mwishakiye mwa biriya bice igihe muzi yuko ari ahantu hari sisite cyangwa se ari ahantu muri gukemanga simukajye muhiyuhiza uko mwishakiye ahubwo mujye mumanza mwahakorera ubutasi murebe ko nta mwanzi waba uhari ubona ko rero M23 nabo ngo yamaze kuba ifata gahunda kuba yamanuka amashango ndetse na za Gatsiro ndetse no mu tundi duce tugiye dutandukanye kugira ngo igende ihiga izi FDL zamaze kuba zigira abaturage kugira ngo barebe yuko umutekano hariya naho wagira kuba wajya ku murongo nubwo ubona mu by'ukuri ko bigoranye kugira ngo uzajye gushaka abantu bamaze kwivanga n'abaturage ubona ko biba bigoye mu by'ukuri abasirikare rero cyangwa se zero defense za M23 bakaba bamaze kuzanwa kabizo ikintu cyakurikiraho rero no gushyingurwa ubundi bagakomeza ayo maoperesheni yo guhiga izi FDL zikomeje kugenda zigira akarakajyashe zibakuramo bake bake reka tumanuke mu Kivu y'amajyepfo dukubitira ahitwa Bukavu ku cyambu hariya ngo hari ubwato bwitwa Fascina ubu bwaje gufatwa n'inkongi y'umuriro mwamenye inkomoko y'iyo incident byagenze bite ni ikibombe ni ibiki yose ubwo
ubwato n'ubwato bita Safina Mungote. Safina Mungote rwose n'ubwato bwari buturutse ahanga hagoma ugerekeye muri Kivu amajyepfo ugaharaza ukavu rwose aho rero bwari busigaje metro nya rwose kugira ngo bugere hakurya umusozi cyangwa se bugere ku Polo aho babuparika bajye kubona rwose abona bufashwe n'inkongi muri babona buratse ariko bayoborwa ikintu cyateye inkongi muriro mu by'ukuri yaba ari abakapitene bagutwara ndetse n'abandi bakomeza kugenda bakontorora ubuzima bwabo bwa buri munsi aho batigeze bamenya mu by'ukuri icyateye inkongi muriro ni inkongi muriro rwose ngo yafatiye ubwato mu mazi nubwo yari igeze hafi kugira ngo igere ku nkombe ariko bakaba bagerageje kugira ngo bazimye ubu bwato ariko iyi nkuru nziza wenda twabyira abakunzi b'Igwe TV ni uko ubwato rwose ntawabashije kuba yaburiramo ubuzima dore ko rwose hahise rwose hitabazwa ibikoresho kabuhariwe byo kugira ngo bibe byazimya iyi nkongi y'umuriro ndetse bikaba byabaye n'amahire ubwo ubu bwato bwari bugiye kugera hafi ku nkombe aha rero abashinzwe rwose ibijyanye n'iby'ubwikorezi navuga bugende mu mazi aho bavuze ko rwose ubu bwato bwinshi bukomeje kugenda bukorera impanuka muri iki kiyaga cya Kivu ari rimwe na rimwe gusanga butujuje ubuziranenge ugasanga rero rimwe na rimwe bukomeje kugenda bumwe bushya cyangwa se ubundi bugira impanuka ahangaha ugasanga abaturage bakomeje kugenda bahaburira ubuzima aho bavuze ko rero ubu bwato nabwo batagomba kuba bwakongera kuba bwahaguruka batamanje kuba babuverisha cyangwa se babugenzura ngo barebe koko ubu bwato nta kibazo bufite nubwo babashije kuba babuzimya ariko ubu bwato bukaba bwahagaritswe kuba bwongera kuba bwakoreshwa muri rusange rukora ingendo ahangaha muri aya mazi y'ikiyaga cya Kivu ubona ko rero ahangaha muri Kivu amajyepfo naho ubona ko yari iyo bibaye rwose aho yari kuza kuba ari impanuka iremereye cyane bitewe rwose n'ubu bwato navuga ko butari bwagenzuwe ku rwego rwo hejuru ubona ko bushobora kuba bufite ikibazo cy'umwihariko muri rusange ubona ko rero ari ibintu bakomeje kugenda bakurikirana bavuga ati ni amahire kuba ubu bwato bwahiye bugeze hafi yo buza kuba buri hariya aho bita rwose Grarake cyangwa se mu kiyaga hagati byari kuba bibi ku bari baburimo dore ko rwose no kubona ubufasha byari kuza kugorana bitewe n'aho bwari kuba buri ariko rero ni amahire bitewe n'uko byabaye ubwato buri hafi cyane ndetse nabo kubutabara bakaba babonye uko babutabara muri rusange none se abantu bashoboye kuvamo bate niba bwageze muri parike babyita gute harya aho buparikara ku Polo ariko hari ukuntu babwita gutera bwombotse nyine ko nguko ngo ahantu bwa inkongi yabufashe kuri nko muri metero nka 200 kugira ngo bugire imusozi aho nyine byasabye ko bwihuta nubwo nyine bwari bwamaze gusa nk'aho bufatwa n'inkongi ariko abaturage bari barimo bari bamaze gusa nk'aho bajya ku ruhande rumwe rutarafatwa n'inkongi aho rero inkongi yagiye kuba nk'aho twavuga ko ikaze umurego ubwato bwamaze kugera ku nkombe ndetse n'abo kubuzimya bamaze kuba bitegura bamaze kuhagera aho bahise babuzimya nta kibazo kibaye mu by'ukuri ubwo bahise bavamo rero abaturage abari baburimo abaturage bavuyemo rwose nta kibazo kibashite murakoze cyane ibyo ni amahire ubwo bimeze bityo turasoreza mu Minembwe Fiza aho ngaho Kivu yepfo abaturage ubu buryo bakomeje kwihungira berekeza za Baraka ese ni hafi ya Fizi na Minembwe cyangwa ni kure cyane baratinya iki muri rusange yes ntabwo twavuga ko ari hafi ariko nanone ntabwo twavuga ko ari kure cyane ariko ubona ko ari mu rugendo nyuma yuko mu by'ukuri FARDC ngo ikomeje kugenda itegura ibitero simusiga cyangwa se ibitero biremereye cyane ariko nanone ngo bikaba bibi ku baturage b'abanyamurenge rwose bari hariya cyane cyane bari mu bice FARDC irimo dore ko bakomeje kugenda ngo bahura n'ihohoterwa bavuga ko rwose ngo bakorana n'imutwe twirwaneho ukuriwe no bita makanika ndetse no bita sematama ubona ko rero ngo benshi batangiye kugenda bahunga bava muri ibi bice navuga FARDC irimo dore ko nk'uko nk'aha ngaha rwose muri centre ya Minembwe ni FARDC irimo yego ubundi twirwaneho ikaba mu misozi hejuru za Rurambo ndetse no muri ho plateau ubona ko abaturage batangiye kuva muri centre ya Minembwe rwose bahunga ubona ko nyuma yuko FARDC ngo none hamaze kuba ihageza ibikoresho biremereye cyane byatangiye gutuma abaturage bagira ubwoba ndetse batangira no kuba babona ko amazi atakiri yayandi nyuma yuko rero nuko abamakanika nabo ngo batangiye kuvuga ati ntihaboneka noneho sinzi ngo turabikora gute ariko ubona ko nabo imbaraga sinzi ngo bari kuzikura ariko ubona ko nabo ngo bavuga ko biteguye ku rwego rwo hejuru sinzi ngo niki kiraza kuba gikurikiraho ariko abaturage bo batangiye kugenda bakuramo akabo karenge nyuma yuko FARDC mu by'ukuri yakajije ingamba ndetse yavuze yuko hariya muri Minembwe
kanyabwe umutwe uwo twirwaneho ugiye gusigara ari amateka ariko na nitwirwaneka avuga ati nyaboneka natwe ntago muzaturasa nk'abadahari nako natwe imbunda zirasa amasasu ntago zirasa ibigori cyangwa se zirase amashaza ati natwe tuzahangana namwe kandi tuzi yuko abahigu utwaye batabarana nayo gukorera ibyo muri kiva amajyepfo nako bikomeje kugenda biba agatera nzamba ese ari FARDC ari uyu makanika ndetse natwirwaneho ninde bigeza hana ibi byose ni ugutegereza tukareba ikiminsi iduha ihatse muri rusange. Okay. Reka nyemerera tunasoreza ahangaha bwana Sina Makosa dukurikirane andi makuru gake gake kugira ngo tuze kubadondosha mu zindi update tureke nanga yabayakurikire. Ngushimire cyane Kevin Akonga bw'ibyuma badukurikiye bose ku isi n'abagaciro ugira ibihe byiza. Asante. Aya.